will God lie. Twumvishije inkuru y'umugore. Uyu mugore ntakiriho, uyu munsi ni wowe. Uyu mugore yararushye nk'uko urushye, uyu mugore yarababaye nk'uko ubabaye, uyu mugore yarari mu kaga. Hayi, uritase we. Uyu mugore yari afite umubabaro, uyu mugore yararemerewe, uyu mugore yarabuze ibyiringiro. Amasedo laisire hatode we enima erasire. Umugabo we yari yarakoreye Imana ngo ku rwego rwo hejuru, Imana ishimwe, ngo ariko aza gupfa ari mu mwenda ukomeye. Yari ari mu mwenda ngo arangije amaze gupfa, ngo umwishyuza aza kureba umugore. Arambwira tumva mugore, umugore Enesayini, umugabo wawe yanyiyemo ideni, ndagira ngo unyishyure, ndagira ngo umpe amafaranga yanjye, ndagira ngo dosayini wili. Tekereza umuntu uza kukwishyuza abana ba burayi, tekereza umuntu uza kukwishyuza erasiri godirayi, ku buryo nubwo wagurisha ibyo utunze utabona icyo umwishyura. Haleluya. Nasike we, uyu mugore yarabuze ibyiringiro, uyu mugore nta nzira n'imwe yabonaga mu buzima bwe. Erasiri will God lie, ngo arangije ngo umwishyuza ahageze, ngo umugore aramubwira ngo wanyihanganira ko nta kintu mfite, ko nimbona icyo nkwishyura nzakwishyura. Haleluya. Narishimwe. Lastita rasiri will, ngo umugore wishyuzaga arambwira tumva nkubwire, urayama. Muzi neza ko uzi ko hari umuntu uza kukwishyuza, yahagera akakubwira ngo nutayama ndaguteza abantu, nutayama akagusanga no mu rusengero no muri korali akakubwira ngo nutayama ndaguteza korali. Ndashimye muraho neza bene data bakristo. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu aho muherereye mu mpande enye z'isi. Ni Rukundo Fiseriya, intumwa y'Imana. Ndaje ngo dusangire ijambo ry'Imana, ubutumwa bwiza, twongere twisubizemo imbaraga, twongere twumva ubutumwa bwiza, tubohoke. Rero mbere ya byose reka dusenga Imana kugira ngo Uwiteka adufashe muri uyu mwanya. The stadolas will, kugira ngo amatwi yacu arusheho kumva imbaraga z'Imana. Uwiteka Imana ikomeye, Imana y'amasezerano, Imana igira neza bugacya bukira, ndagushimiye ko wemeye ko bucya. Uri Imana ituma bucya, uri Imana ituma bwira, uri Imana itanga kubaho, uri Imana itanga ubuzima, uri Imana yaturokoje ijambo ryayo. Ijambo ryawe ni rizima, iyo uvuze biraba, iyo utegetse birakomera. Papa ndagushimiye. Iri witaseri wikotre enima, reka uyu munsi uterane natwe, udufashe, ufashe imitima, ufashe bene data, kugira ngo ijambo ryawe ribashe kutubohora twese, dukizwe n'ubwiza bwawe, mu izina rya Yesu, amen. Yesu ashimwe cyane bene data bavandimwe, ndabashuhuje, ndabakunda. Bene data bavandimwe, dusangiye imibabaro yo muri Kristo Yesu, dusangiye umunezero muri Kristo Yesu. Yesu yigize avuga amagambo akomeye, aravuga ngo mwebwe mwababaranye nanjye. Haleluya. Monitala siriwire, arababwira ngo uko mwababaranye nanjye niko muzishimana nanjye. Yesu ashimye cyane. Ndagira ngo mbwire Elaseweli wowe nkurikiye, iyo mibabaro urimo ntugire ngo Yesu yaragutaye, ntugire ngo Imana yagusize aho ngaho uri, ntugire ngo Imana yagusize kuri teriragenda. Oya le destiny Elaseweli. Umurimbyi yaravuze ngo ntabwo yirengagiza umwiyambaza, ngo muyoboke Yesu niwe shobuja. Ndagira ngo nkubwire ngo odesayini wili, Imana yawe ntabwo sign will God lie, ifite gahunda yo kukujya kure kubera ibibazo urimo. Wikangwa n'ibihe, wikangwa n'iminsi, wikangwa n'amajwi akubwira ko birangiye.
wikanga n'amajwi akubwira ko ntaho uzagera. Ndagira ngo nkubwire mu mwanya nk'uyu, ongera ubohoke. Yesu ashimye cyane. The stade wese ahori ya sayini, ibuka aho umwami wawe yagukuye, ibuka aho wavuye, ibuka ibyo waciyemo, ibuka iminsi amajwi yakubwiraga ko birangiye, ibuka urupfu wanyuzemo ukabaho, ibuka akaga waciyemo ukabona butari buke, Imana yakurinze cya gihe. Ndagira ngo nkubwire ngo haleluya, naho yagiye Imana yawe iracyahari, Imana yawe ni nzima, Imana yawe irakiranuka, Imana yawe irahambaye, Imana ishimwe. Umuririmbyi aravuga ngo nduburira amaso yanjye ku misozi, ngo mbe gutabarwa kwanjye kwava he? Aravuga ngo kuwiteka niho guturuka, ngo ku Mana yaremye ijuru n'isi. Reka nkubwire muvandimwe, nubwo uri mu bihe bikomeye, wibuke ko gutabarwa kwawe nta handi kuva atari kuwiteka. Uwiteka arakuzi, Uwiteka aracyagukunda. Haleluya, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Yobu yaravuze ngo izi nzira nyuramo nimara kungerageza, ngo izankuramo meze nk'izahabu yatunganirijwe mu ruganda. Na sikotre sayini, ntabwo ayo makuba azaguma iwawe, ntabwo ibyo byago bizaguma iwawe, ntabwo ubwo bushomeri bwaremewe kuguma iwawe, ahubwo do sayini God lie, hari igihe do sayini will God lie cyashyizweho, bigomba guhindukiraho. Imana ishimwe. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana riboneka mu Bami ba kabiri, ijambo nakunze. Ndagira ngo buri wese aryizereremo kandi aryumve, arishyitse ku mutima we. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Elisa akiza umupfakazi umwenda yari arimo. Imana ishimwe. Umurongo wa mbere uravuga ngo bukeye umugore umwe wo mu bagore b'abahanuzi asanga Elisa, aramutakambira ati umugaragu wawe ari we mugabo wanjye yarapfuye, kandi ari we mugabo wanjye yarapfuye, kandi uzi ko uwo mugaragu wanjye yubahaga Uwiteka. None umwishyuza araje, arashaka kujyana abana banjye bombi ngo abagire imbata ze. Imana ishimwe. Arangije umurongo wa kabiri, Elisa aramubaza ati none nkugire ne? Mbwira niba hari icyo ufite imuhira. Nawe ati umuja wawe ntacyo mfite imuhira keretse agaherezo kutuvuta. Imana ishimwe. Gatatu, aramubwira ngo genda utire ibintu birimo ubusa mu baturanyi bawe bose, ariko ntutire bikeya, maze winjire mu nzu n'abana bawe ukinge utwo tuvuta udusuke muri ibyo bintu byose, ikintu cyose uko cyuzuye ukibike. Imana ishimwe cyane. Hasi gatanu haravuga ngo nuko amusigaho yinjirana n'abana be mu nzu arakinga, bamuzanira ibyo bintu asukamo. Nuko ibintu bimaze kuzura, abwira umuhungu we ati ongera unzanire n'ibindi. Nawe aramusubiza ati nta kindi, byarangiye. Imana ishimye cyane. Nta kindi gisigaye, byarangiye. Yesu ashimye cyane. Erasiri will God lie. Twumvishije inkuru y'umugore. Uyu mugore ntakiriho, uyu munsi ni wowe. Uyu mugore yararushye nk'uko urushye, uyu mugore yarababaye nk'uko ubabaye, uyu mugore yarari mu kaga.
hayi uritase we. Uyu mugore yari afite umubabaro, uyu mugore yari aremerewe, uyu mugore yari abuze ibyiringiro. Amasedo laisire hatode we enima erasire. Umugabo we yari yarakoreye Imana ngo ku rwego rwo hejuru, Imana ishimwe, ngo ariko aza gupfa ari mu mwenda ukomeye. Yari ari mu mwenda ngo arangije amaze gupfa, ngo umwishyuza aza kureba umugore, arambwira atumva mugore, umugore enesayini, umugabo wawe yanyiyemo ideni, ndagira ngo unyishyure, ndagira ngo umpe amafaranga yanjye, ndagira ngo dosayini wili. Tekereza umuntu uza kukwishyuza abana ba burayi, tekereza umuntu uza kukwishyuza erasiri godirayi, ku buryo nubwo wagurisha ibyo utunze utabona icyo umwishyura. Haleluya. Nasike we, uyu mugore yarabuze ibyiringiro, uyu mugore nta nzira nimwe yabonaga mu buzima bwe. Erasiri wili godirayi, ngo arangije ngo umwishyuze ahageze, ngo umugore aramubwira ngo wanyihanganira ko nta kintu mfite, ko nimbona icyo nkwishyura nzakwishyura. Haleluya. Narishimwe. Lasita rasiri wili, ngo umugore wishyuzaga arambwira tumva nkubwire, urayama muzi neza ko uzi ko hari umuntu uza kukwishyuza, yahagera akakubwira ngo nutayama ndaguteza abantu, nutayama akagusanga no mu rusengero no muri korali akakubwira ngo nutayama ndaguteza korali, nutayama ndaguteza isi. Yesu ashimye cyane. N'uyu mugore yarasi with the lie, umwishyuza yaramubwiye ngo nutayama ndaguteza isi, ntware n'abana bawe mbagira abacakara, mbagira abaja, mbagira ingaruzwa muheto, baba abaja banjye, yo kugeza igihe ideni rizashiriramo. Nista horia, uyu mugore ngo umutima uramurya, uyu mugore arababara, uyu mugore rasedewe yari afite amakuba, ngo ariko ngo aravuga ngo ubu nakora iki, nahungira hehe? Hari igihe ibibazo bikugeraho bitewe n'aho bikomotse ukabona nta buhungiro, ariko ndakwibutsa ko hari inzira zashyizweho zibanga zo kugutabara. Umva uyu mugore inzira yamutabaye, umva inzira yamukuye mu makuba, ngo arangije ngo arabyuka kare kare, ngo ararire Sadone Moria, ngo azamuka umusozi, ngo asanga Elisa. Imana ishimwe. Ngo ageze kuri Elisa, ngo aramubwira ngo umva Elisa, ngo musukaho amarira, reka mbabwire esiri wili godirayi, abantu babuze aho baririra, ariko yuhuye na Elisa wa nyawe, amarira yawe ntabwo yemera kuyasubirana. Radonse wili godirayi, ngo aririye Elisa, Elisa aramwumva, arambwira ati mfite ideni, ndazengerejwe, ndarushye, ubukode buranyishe. Nka kwa kundi ujya uvuga uti Imana nzava mu bukode ryari, nzava mu burushyi ryari, nzava mu mubabaro ryari, nanjye nzabona ibyo kurya ryari, nzabona akazi ryari, ngo abona nta yandi mahitamo. Haleluya. Mbibutse ko Elisa ntabwo yagiye kubaza Imana ngo nkore iki. Yesu ashimye cyane. Ahubwo the sign God lies will, yibutse ko Imana yamuhaye ubutware, yibutse ko Imana yamuhaye ubushobozi, yibutse ko Imana iba muri we. Arangije ijambo yabajije umugore, yaramubwiye ngo umva wa mugore we. Haleluya. Ese hari icyo ufite imuhira? Yesu ashimye cyane. I don't say where God lie. Aramubwira ati umuja wawe ntacyo mfite, byarashize, kereka uduherezo tw'utuvuta nsigaranye imuhira.
haleluya. Imana ishimwe. Radonse weri godra ayisiriwire. Utuduherezo tw'utuvuta twashushanyaga agakiza yasigaranye, twashushanyaga Imana yasigaranye muri we, twashushanyaga abaturanyi yabaniye neza, twashushanyaga uburyo yakomeje kugumana n'Imana. Aramubwira ati the sign, mfite uduherezo tw'utuvuta. I don't swear. Elisa aramubwira ati niba warabitse utuvuta, niba warabitse utuvuta, ndaje nkubwire, ndaje no sign ngukorere mu bubiko, ndaje rota yasire. Ndavugana n'umuntu wavuziganya amavuta. Uyu mwanya ngiye kuvugana n'umuntu wabitse amavuta. Twatuvuta two kwihangana wabitse, twatuvuta two gufasha wabitse, twatuvuta two kugaburira abakene wabitse, twatuvuta two kurengera indushyi n'abapfakazi wabitse. Ya mirimo wakoze bakugaye ugakomeza ukayikora, bya bindi wakoze bakaguca amazi, hahandi wakoze ibyiza ukiturwa ibibi, utwo tuvuta wabitse. Uko wihanganye ugakomeza gukora, ugakomeza gusenga, ugakomeza kubana n'Imana, ugakomeza kwizera, rota ya zone moria. Ndahanurira ubuzima bwawe, ndakubwira uyu munsi ngo birahindutse. La sedoveria ayisiri wiri godra. Utwo tuvuta ngiye kukurangira icyo tumaza. Resaini wiri godra ngo arasedevoria, ngo aramubwira ngo umva mugore, genda ugi wawe utire ibintu byinshi nutire bikeya. Haleluya. La sedoveria, umva amavuta yo kubana n'abaturanye amahoro. Iyo wabanye n'abaturanye amahoro baragutiza, baragutabara, uravuga bakakumva. Ndagira ngo nkubwire ngo Bibiliya ivuga ngo mubane n'abantu bose amahoro. La sede weri godla, kubera ko imigisha y'abantu myinshi ica mu bantu. Redista done sign wire ngo revora sir. Ibaze uyu mugore, nagize igitekerezo, ndavuga uyu mugore yaza kubika amavuta yose ariko akibagirwa amavuta yo kubana n'abaturanye amahoro. Uyu mugore amavuta andi mavuta yari yarabitse, hari ikintu yari kumumarira. Elase doveri ya sayini. Ese uyu mugore elemo sahori ya sayini niki cyamutabaye? Yatabawe nuko yabanye n'abantu bose amahoro. Uyu mugore yesade we ube mubi ube mwiza mwaragumanaga. Kubera iki? Destita la siri will God lie. Evo sayini hola. Yarebaga ikibi kikurimo. I deceive for lie. Agahora ashakisha uburyo azakigukuramo. Agahita ategereza igihe Kristo azaza kukigukuriramo. Kwangira ikibi kikurimo ahubwo akagukundira kuremye mu ishusho y'Imana. Resike we, I don't we, I hose we. Ndagira ngo nkubwire ngo ntabwo ari uko udakunditse, ahubwo wabuze umuntu wa nyawe muhuza, wabuze umuntu wa nyawe. Era siri will God lie, top power siri will uza mu buzima bwawe. Era sifo the lie siri ngo mwumve nawe akumve. Imana ishimwe. Ngo arangije ngo aragenda aratira. Haleluya, haleluya. Amaze gutira yegeranya ibintu byose, amaze kubyegeranya ngo do sign will God lie. Ngo umuhanuzi aramubwira ngo ujye mu nzu n'abana bawe ukinge, ngo ugende ufata twatuvuta, ugenda ufata twatuvuta utujojobereze ahantu hose, ugenda ushyira muri buri kintu n'icyuzuru kibike. Imana ishimwe. Era sede weria, hari imirimo yawe igiye kukure sayini, kuguhindurira ubuzima. Hari ibyo wakoze uyu munsi bigiye guhabwa agaciro. Ndagira ngo nkubwire ngo abantu bibagiwe ibyo wakoze, ariko Imana niyibagiwe. Imana ngo yari ikizirikana imirimo y'umugabo we. Imana yari irisado we, ngo nubwo umugabo yari yarakoze, ngo n'umugore yarakomeje agakora. Iyo ukora Imana ibika muri stock. Hari ibigega bitarakorwaho kubera imirimo myiza wakoze. Ndagira ngo nkubwire ngo rosaini God raisire o devose he, imirimo yawe yabitswe muri stock y'Imana. Ndagira ngo nkubwire ngo esiri will God lie, utwo tuvuta wabitse, utwo tuvuta two kugira neza,
abanyabyaha, two gufasha abababaye, two gufasha indushyi. Uyu munsi tugiye kukubyarira umusaruro. Radonse weri godra, wikwemera kunanirwa, wikwemera gutsindwa. Uyu mugore yapfushije umugabo arakomeza arizera. Uyu mugore yahuye n'umwishyuza arakomeza arizera, arakomeza arasenga, ngo arangije umunsi umwe umwuka wera amuzaho amubwira gusanga umuhanuzi. No sefasiriwe. Ubuzima bwawe bukeneye umuhanuzi nka Elisa. Ubuzima bwawe uyu munsi ndagira ngo nkubwire ngo numwende Elisa, nje guhanurira ubuzima bwawe, nje guhanurira ubuzima bwawe. Amateka y'ubuzima bwawe ahinduke, amateka y'abana bawe ahinduke, amateka y'iri widera y'ibikurwanya ahinduke. Lotisa, ndagira ngo nkubwire ngo hari ibintu bigomba gushyirwa ku iherezo, hari ibintu bigomba kuva mu buzima bwawe. Ntabwo waremewe guhora uboroga, ntabwo waremewe guhora urira, ntabwo waremewe guhora wamburwa agaciro, ntabwo waremewe guhora ushinyagurirwa. Oya eresede were moria ayisiriwire. Icyo gikombe urimo, ayo marira urira, ako gahinda ufite, ndagira ngo nkubwire ngo uyu munsi Imana yemeye dosayini kujya muri stoke. Igiye muri stoke, igiye kodera, igiye monsefo, igiye gukora ibiruti by'abantu batekereza. Imana irahagurutse. Rezene moria, nasomye ijambo rirambwira ngo none ubu ngiye guhaguruka kire mu mahoro uwo bacurira ingoni. Reka nkubwire ngo resayini wire wabaye iciro ry'imigani. Nubona aho unyura kubera amadeni, nubona aho unyura kubera izina ryawe ryangiritse, nubona aho unyura kuko akazi kawe karangiye, nubona aho unyura kubera ko icyubahiro cyawe Satani yaragitwaye, uyu munsi ndakubwira ngo ubuzima bwawe burahinduka. Ndahanurira ubuzima bwawe ngo reza devo sayini wire, twa turimo duto wakoze, twa tuvuta, ya masengesho wasenze, kwa kwizera wagize, ya mirimo wakoze ukiri boria, ugifite ukumeze. Ndagira ngo nkubwire ngo igiye kugira agaciro, igiye kugira agaciro. Radonse weri godra, ndavugana n'umuntu wavuganye n'amasire, wagumanye n'Imana mu bibazo, akagumana n'Imana mu bushomeri, akagumana n'Imana mu makuba, akavugana n'Imana, akagumana n'Imana mu byago. Bakamwanga akagumana n'Imana, bakamuta akagumana n'Imana, bakamutoteza akagumana n'Imana. Uyu muntu ndavugana nawe ngo uyu munsi Imana yubuye dosiye y'ubuzima bwawe. Uyu munsi ikirere cyawe elasiri wiri godra kiragufungukiye. Revo sayini, bya bindi wakoraga byajyaga muri stoke y'Imana bihinduye isura. Redo sayini wire, Imana ya Isiraheli imanukiye ubuzima bwawe, iraje ije kukubohora, ije kugutabara. Redo sayini wire rovekereweria, nugira ubwoba wawinjira mu cyumba. Haleluya. Sohoka do sayini ebosi wiri godra wirikimara icyumba cyawe, wikwinjirana n'abisi wiri moria. Icyumba cy'umuntu nirwo rusengero rwera rw'Imana. Umutima w'umuntu ni inzu y'Imana. Wituma umutima wawe ukomeza kwinjirwa n'abantu bose. Redevo sayini, uyu munsi ndagutangariza, ndakubwira ngo rove sayini wi, Imana iremeye. Jya mu cyumba n'abana bawe, genda n'umuryango wawe, isaha irageze ngo namwe amavuta yanyakore, amavuta yanyakore. Yora sede volia sayini godra pandi witarasi evokirera etosenima revolia sayini Eloi herima ayisiriwi. Bagusanze mu gicuku bagira ngo nta gitondo uzagira. Uyu munsi Imana ikuremeye igitondo. Bagusanze mu mubabaro bagira ngo nta byishimo uzagira. Uyu munsi Imana ikuremeye ibyishimo. Bagusanze urindushye bagira ngo ntabwo uzaruhuka. Bagusanze ntacyo ugira bagira ngo amateka arakurangiranye. Bagusanze wa reboya wambara nabi bagira ngo nawe nuzambara. Reka nkubwire, iyagukuye hahandi iracyahari. Sikiwa iyakoze biriya naho yagiye, iyagukuye hariya naho yagiye. Rotesta horia, ndahanurira ubuzima bwawe ngo resiri will go elivoria sayini, imirimo yawe iri horia igize agaciro mu maso y'Imana. Retobe siriwi erokitarama, jya mu isi y'umwuka, jya mu kirere
kirere cy'umwuka, iyi tariki, uyu munsi, erewe sahoriya, wibuke niba na mama wawe yarakoreye Imana, ongera uvuge ngo Mana ya Isiraheli, wibuke ko mama yagukoreye, wibuke ko data yagukoreye, niba na anko, niba na Nasiri na sogokuru wawe yarakoreye Imana, ongera ubibwire Imana, iri witaramo, ndumva iki ni igihe cyo kwibutsa Imana imirimo. Ibihe birakomeye, ibihe bigoye, ibihe birasiriwi, aho umwanzi akubwira ko birangiye, aho ngaho haguruka muri uwo muruho, haguruka muri uwo mubabaro, haguruka muri ubwo buretwa, haguruka muri ubwo bucakara, ubwira Imana oya, ntabwo ubwo bukene ari Imana yabukuzirikiyemo, ntabwo ari Imana yakuzirikiye muri uwo mubabaro. Oya, ni Satani ugira ngo ubeho uri indushyi, ni Satani ugira ngo ubeho uri umunyamibabaro. Era sediva, iyambure le satasiwi elevoria saini eloheria, bwira iyo migozi y'ubukene ngo nasemo mvaho cikagurika, bwira sedewe gaela onima, bwira karandi kuriho ngo uyu munsi urandekura, bwira karandi kuriho ngo uyu munsi urandekura, karandi y'ubushomeri, karandi y'amarira, karandi y'agahinda, karandi yo kudesign, yo kudatera imbere, karandi yo kwirukananwa mu kazi, byibwire ngo uyu munsi urandekura, numwe kukubohora. Eresayiwi, iyo karandi kurekure, ayo marira kurekure, nawe waseka di, nawe byakubera, nawe dosayini wanezerwa, nawe byakubera. Redesiriwire, nawe wagira agaciro, nawe byakubera. Rotaya zenimo revosayiniwi ekirelo edivosayini, Imana yabanye na Resiriwi n'uyu mugore w'umushonemu iracyahari wa mama we, nubwo wapfushije, nubwo utagira kirengera, nubwo utagira uwaguhoza, nubwo utagira uwakumva, Imana yawe iracyahari. Umva mama, umva wa mugabo, nubwo watawe, nubwo wanzwe, nubwo utagira utakira, nubwo utabwira ubwira agahinda kawe, ndagira ngo nkwibutse ngo Imana yawe iracyahari. Reto senima revoria saini eloheria, Yesu arategereje, Yesu arakurindiriye ngo inakubohore, ngo inagutabare, ngo inagukure mu makuba. Rotesemo revoria saini. Imana ishimwe. Ndumva ikirere cy'umwuka, ndumva ikirere cya rese oresadevoria. Ongera uhagarare wemye, ongera utuze umutima, ongera urwane intambara yo kwizera. Iki ni cyo gihe. I don't swear, I still will go there. Ibihugu higa bigahunga, ibikurwanya bigata agaciro. Ngo maze umugore abwira umwana we ngo zana n'ibindi, aramubwira ngo mama byarangiye, mama byarangiye, mama ubukene bwashize, mama twatabawe, mama ngo bararira baranezerwa. Warangije ngo ajya kureba umuntu w'Imana, aramubwira ngo ibyo wambwiye byakunze. Ahanyuze amarira y'umubabaro hazaca n'amarira y'ibyishimo, ahanyuze agahinda hazaca n'umunezero. Ndagira ngo nkubwire ngo nawe uhozwa yatarise. Ibyo uri gucamo ni impamvu yo kugira ngo nuhindurirwa uzahabwa ibyiza. Haleluya. Ngo aramubwira ngo none mbigenze ne, aramubwira ngo ngaho genda ufata ayo mavuta uyagurishe wishyura umwenda urimo, andura nurangiza agutungane n'urubyaro rwawe. Yesu ashimwe cyane. Mama reposiri wiri godra I see. Reka mbabwire inkuru. Hari ubundi butunzi bw'abera, hari ubundi butunzi bw'abera buhishe mu bitagaragara, hari ubundi butunzi bw'abera. Reka mbabwire, ijambo ryarambwiye ngo ahari kurira kwararira umuntu, bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Hari ubundi butunzi bw'abera buhisha ahantu hibanga, buhisha ahantu odesiri will God lie, abarozi batabasha kugira, nyabingi zitagera, abateka mutwe batagera, abesikoro batagera. Ndagira ngo nkubwire ngo hari ubundi butunzi, hari ubundi butunzi.
ilisita hose we I don't see. Urabona washiriwe, urabona byagucanze, urabona nta nzira, urabona utakizwa. Ndagira ngo nkubwire, hari inzira zirenga amamiliyoni zagushyiriweho. Itarasi, urabona waranamutse, urabona utakizwa, urabona utasenga nk'abandi, urabona kwizera kwawe kwaragiye. Ndagira ngo nkubwire, umuremyi wawe aracyari muzima, umwami wawe aracyari muzima. Reka nkubwire uko yari iri bose we, uko yakoraga kera na n'uyu munsi ni kwigikora. Yesu ashimwe cyane. Ufite inyota? Ijambo ryarambwiye ngo do sign God lie ehose we, ngo odevoria sign, ngo abana b'Imana ngo bameze nk'imparakazi zahagizwa no gushaka zahagizwa no gushaka amazi. Ese umutima wawe uracyahagizwa no gushaka Imana? Irasewera, ese kwizera kwawe uracyagukomeyeho? Ongera uhaguruke, haguruka we, komera shikaba. Ilisita done we, ntabwo stoke y'Imana yashizemo ibyakugenewe, ahubwo abantu nibo bagutera ubwoba, nibo bakubwira ko byarangiye, ariko si Imana yakubwiye ko byarangiye. Ndagira ngo nkubwire ngo abantu nibo bakubwira ko ntaho uzagera, ariko si Imana yabikubwiye. Ndagira ngo nkwibutse ko odesiri will God lie, uyu mugore yarazi ko ibintu byose byashize, yongeye Elayi guhabwa andi mahirwe, ngo ikintu cyose kiruzura, ngo aragenda yishyura umwenda yararimo. Tekereza umuntu waruzi ko abyuka aza gutwara abana bawe ngo abagira abacakara, ejo mu gitondo akabona umujeho n'ifarashi. Muri iki gihe twavuga Vewiti cyangwa Range Rover, akabona umuteyeho na Range Rover uje kumwishyura ideni. Ayarangiza ugatangira kubara ukavuga, hajya mada tukuri mangahe? Yesu ashimwe cyane. Uzi ko Imana yihinduye ubuzima n'umuntu akuyoberwa, watangira kumubaza ngo urinde ko nakuzi. Yesu ashimwe cyane. Ati ninjye wa mugore waraye ugeze iwanjye ukavuga ngo urashaka abana banjye ngo ujye kubagira abaja. Ndagira ngo nkubwire ngo narinje kukwishyura umwenda n'inyungu zikube ndaziguha, ntabwo abana banjye ari abaja, ntabwo bazaba abaja. Ndagira ngo mbabwire ngo ibyo dukora bizabera umugisha urubyaro rwacu, bizabera umugisha abaturanyi, bizabera umugisha imiryango. Ngo arangije ngo umugore amubwira ngo ni wowe, habaye iki? Iyi ngami wikuye he? Ubu aya mazahabu I see will God lie, amafaranga ugiye kunyishyura wayakuye he? Ese waba wibye, waba wayabonye yose? Yesu ashimwe cyane. Umugore aramubwira ngo dufite Imana yumva amasengesho, dufite Imana yumva amasengesho. Otandi wishalamu vekiralo. Dufite Imana yumva amasengesho, iyo twizeye irakomeye. Umugore amubwira ati uri serious urayazanye? Nari namaze gutegura abantu baza gutwara abana bawe ngo bambere abaja, amafaranga wayabonye? Aramubwira ngo ahubwo mwishyure muri zahabu, mwishyure mu mavuta, mwishyure urashaka yo mu buhe bwoko? Imane we tarasiri will God lie. Ngo umugore aramubwira ngo the sahed we for us where MIC, niba koko amafaranga uyafite iby'inyungu zihorere koko yabaruyame, niba utameze yabaruyame. Uzi ko hari abantu bakureba bakabona nakiza ukwiye. Yesu ashimye cyane. Hari umushuti wanjye yabwiye nyiri inzu, aramubwira ngo haji iyi nzu wayigurisha ngahe nkayikugurira. Ngundi aramubwira ngo ariko ngo mwagiye mureka kwiyemera, umaze igihe warabuze nayo unyishyura ushaka kukungurira inzu. Undi aramubwira ati ariko merutse kukwishyura. Hamwe ati ariko wanyishyuye bigoranye. Tinakwishyuye bigoranye ariko narakwishyuye, ahubwo se ushaka mangahe? Ngo ndaramubwira ngo yari inzi ihagaze nka miliyoni 25. Aramubwira ati umva nkubwire rona, ubwo ari wowe ngaho zana 18. Aramubwira ati ubwo ari wowe yazane mu ruhame rw'abantu. Aramubwira ati nisubira ntabwo ndaba ndi umugabo.
hari abantu babona nta cyiza cyagukomoka, ngo umugabo aramubwira ngo wa makonte yawe dosehe bose weri godirayi, ngo bakiri aho ngaho ngo ahita abona mesaje ya miliyoni 18 imugezeho. Haleluya. Aravuga ngo najyaga nkubona wiriguze rero usenga nkagira ngo warasaze, kumbe Imana yawe nawe yagukorera ibingana gutya. Bavandi, ntabwo ari twe tutatunga amazu, ntabwo ari twe tutatunga amamodoka. Umuntu najya guca amazi kubw'igihe agusanzemo akashaka kugukoresha ubucakara, jya umubwira ngo oya winkoresha ubucakara, negereje igihe kizasobanura ibidasobanutse kuri njye, kizasobanura ibidasobanutse ku buzima bwanjye. Jya umubwira ngo impamvu nsuzuguye ndindiriye igihe. Yesu ashimwe cyane. Iyo umuntu ategereje igihe, dostiforase we ntabwo yitwara nk'abisi. Iyo umuntu ategereje igihe cyashyizweho arindira ebonse we yemera kwitwa. Niba kwita umukene ntukarakare, kuko niko baba babibona. Niba kubwira kuri umushomeri ntukarakare, kuko niko baba babibona. None se barabeshya? Kuki dutinya uko batuvuga? Kuko ko batazi icyo wavuganye n'Imana, ko batazi icyo wizera, bavuga iki? Ariko abavuze ko uri umukene nabo bazavuga ko wakize. Abavuze ko byagucanze nabo bazajya gutanga inkuru yuko byacangutse. Reka nkubwire, restita la siri will God la, aho wageze useba ni uzagera enemo saheli wamamara elivo saheli wi. Aho wageze utagaciro ni Imana izakugeza iguhesha agaciro. Aho wageze uri ni uzagera useka. Reka mbabwire bene data, elaseholi ibihe byituma duhinduka. Tugiye gusenga Imana. Ese amavuta yawe aracyuzuye? Imerezo zawe hari ikintu kirimo? Gaho cunda wumva. Ukwizera kwawe kuracyakurimo? Ukwihangana kwawe kuracyakurimo? Uca imanza byagushizemo? Ubugambanyi warabutaye? Ntabwo urwanirira ibibi, urwanirira ibyiza. Uri umuterankunga w'ibyiza. Nyumva nkubwira inkuru nziza. Uyu munsi amahirwe yawe araje gusekera. Tugiye gusenga Imana. Eni hose we ngo umugore aranezerwa, ngo yishyura ideni yararimo, ngo ataha amahoro, atahana n'abana be. Baragenda babaho ubuzima bwiza, baranezerwa. Bibiliya ivuga iki? Iravuga ngo nta muntu wigize akora ubucuruzi bumeze nk'ubwe muri iyi si. Yabaye umucuruzi ukomeye wa mbere muri iyi si w'amavuta. Amavuta ye yarakunzwe, akundwa n'isi yose. Emose wera rade enimora sayini godirayi. Iyo Imana iguhinduye umugisha, abantu bose bagana wowe. Ndagira ngo nkubwire ngo elasike we, uyu munsi Imana yongera ikuzanire favor yawe, iguhindura umugisha, kugera aho abantu bagana umucyo wawe. Mana nziza, Mana ikomeye. Hari abantu baruhijwe n'amadeni, hari abantu baruhijwe n'inzara, hari abantu baruhijwe n'ubukene, hari abantu baruhijwe n'ubutabwa, hari abantu baruhijwe n'uko bapfushije, hari abantu baruhijwe n'uko ntacyo bafite. Ariko Mwami resike we, nk'uko Elisa yategetse uyu mugore amateka y'ubuzima bw'agahinduka, niko negetse mu butware mabwa n'Imana uyu munsi yitariki redose we godirayi evo sayini wiri. Ubuzima bw'unyumva, ubuzima bwo uzanyumva, ndabusengeye, mbohoye ubuzima bwe, mbohoye ubuzima bwa buri umwe. Nirukanye icuraburindi, nirukanye amakuba, nirukanye umuruho, nirukanye akaga. Umucyo w'Imana wake, imbaraga z'Imana ziboneke. Uwiteka we resire loyi, reka amavuta babitsa kore, reka imirimo bakoze yibukwe. Reka Mwami
benshi abacitse intege ubababarire, reka batakaje kwizera ubasubize kwizera. Uwiteka we wumvishije uyu mushunemukazi ubwo yararushye aremerewe, umuhuza na Elisa araruhuka. Umuntu wese uraha muhuje n'inzira ya nyayo, muhuje n'umuhanuzi wa nyawe, muhuje n'umunezero wa nyawo. Iyo umuntu atarahura n'umuhanuzi wa nyawe aba mu buretwa, aba mu bucakara. Ariko uyu munsi reka umutima wa buri umwe ubohoke, anezezwe no kugera muri Kanani ye. Ubuzima bw'abanyuma ndaburese Moriya, mutandukanyije n'ubukene, mutandukanyije n'umuruho, mutandukanyije n'amarira, mutandukanyije n'agahinda. Umwuka w'urupfu ndarimbura, umwuka w'amarira ndarimbura, umwuka w'uburwayi ndarimbura, uburwayi bw'amagufwa ndacecekesha, ubwo mu nda nasenze burimbuke, ubwo mu mavi mu misokoro burimbuke. Ikiruta byose isoko y'agakiza ikomeze gutemba muri buri umwe. Urakoze Mwami, urakoze ko hari abubohoye, urakoze ko hari abutsindishirije kubw'ubuntu bwawe. Reka ineza yawe iganze, urukundo rwawe ruganze, umucyo wawe urushaho kuturasira iteka ryose mu izina rya Yesu, amen. Murakoze, Imana ibaha umugisha. Nimero yanjye ni 0782 71 6800. Ndabakunda kandi mwizere. Kwizera gufata ibintu bitariho kwarangiza kukabigira ibintu bigomba kubaho, bya bintu byarangiye. Ndagira ngo mbabwire ngo Stade we ijambo ry'Imana ritungwa rigafasha umuntu ufite kwizera muri we. Gumana kwizera kwawe, kabone nubwo wabona isi yose iri kunyeganyega yarangiye. Gumana kwizera kwawe, Satani ntakunyaga ikamba ryawe. Shalom shalom.